episode 3 kugeza kuri 5 za buri cyumweru muzajya muzibona kombe hano hari twana turi guserera turwana imumwa nudasanzwe hano ku muhanda yamaze abandi bana umwana afite za kakato watura hano rero migeri bita 504 yo muri taekwondo tututuyo bayita 504 ramigera abantu tuyizi mu Rwanda turi mbarwa bahamagazwa akana kabona hari ababosi bemeye bana ndasatira ababosi ure filimi bite petit bite ba boss fata ku kantu wite musi ntacyo kunywa cyo mu Rwanda kiranyishura ngo nge nyivuga bura nicyo kintu kimbabaza umwana yitama akantu curura petit curura aracurura umugani wa Rafati Kaboyi curura petit curura nakawe umwana aracurura kamaramo umwana kimara kunywa ahita hwera bahita bamushimuta kuki bashimusa uyu mwana ni umwana udasanzwe w'irwanyi yateraga yamigeri bita 504 yo muri za taekwondo hano hari uhari ukimubona imyambarire imirebere shitani kana bashimusa uyu si shitani baramubona baramukeneye bano bashinzwe gufata ibivejuru n'ibindi nkabyo kitanyerera buretse bararabazi shitani. A few moments later. Kumbe kakana bapatino bashimuse bakazanye hano muri laboratoire ya cyakigo kidasanzwe gishinzwe kumenya ibyinjira wari umwana bamuhinduye ikigabo gikuru akarakana bapatino bashimuse bamutransforminzemo ikigabo gikuru dori tuza dori boko bave kuri twatugabo njye mbona ku mbuga nkoranyambaga ngo nitwara utambi dori kigabo uswa rutamba rakana burya dori kigabo hano buretse tutututu dori tuza dori bako buretse wowe wari umwana muto dore ukuntu bamuhinduye ni episode 2 kanda subscribe kuri channel yitwa ni Senior Group Entertainment SG Presents mu yandi magambo dusaza imihanda n'ibipangu je nitwa Senior kwifarashi